Dore Jean ari kuryozwa makosa ye byamugendekeye bitese. Yakoresheje impapuro mpimbano ubwo yamenyekanishaga imari ye, akora na magendo anyereza imisoro kugira ngo abashe gucuruza ku giciro gito. Amande yaciwe aramuhombeje burundu. Si ngombwa ko bigeraho, reka magendo binyangamugayo mwimenyekanisha. Twubaka u Rwanda twifuza. Rwanda Revenue Authority, taxes for growth and development.